kwizihiza amahoro y'Imana cyane cyane mwevuge mu yikunda munayizi ndetse n'imigisha ngiwe ni Edward Mbaraka uyu munsi turi muri exposition uyu munsi rero turi kumwe n'umuyobozi mukuru wa entreprise urwibutso ariwe Sina Gerard nagira ngo mu byubahiro byanyu basuhuze bakurikiye cyane nuko amaze kubasuhuza namwe mukaba mukurikiye neza by'umwihariko tukaba turi muri expo hari ibintu bishyashya bitandukanye Sina Gerard yazanye ariko by'umwihariko ndagira ngo abanze tubwire iyi exposition y'umwaka 2019 ubwo ugereranyije n'izindi exposition ubona itandukaniye hehe n'ibindi wabonye mu myaka cyane ariko noneho ngiye kukuboza ku ikombe umaze kubona cyane cyane n'amafoto mbona atandukanye ahari aho nabonye uri kumwe n'umuyobozi mukuru w'igihugu cya Tanzania hanyuma nkongera kubona uri kumwe n'umuyobozi mukuru w'igihugu cyacu mu Rwanda biriya nabyo byari muri exposition mu myaka yagishira Sina Gerard ni izina rikomeye cyane umuntu yumva akumva ko ari izina rimaze kwiyandika mu rwego rw'igihugu cyacu no kwambuka imipaka muri Afurika ndetse ukaba warananyarutse ukagera ku mugabane w'u Burayi ubwo abantu bamwe na bamwe muri za Rwanda Day cyangwa se n'ibindi bikorwa abanyarwanda bakuriramo akenshi na kenshi baba bareba Sina Gerard kuko stands zanyu ziba zihari wowe Sina Gerard iyo ubibona wumva umeze gute ndagira ngo utekerereze byibura akanyamuneza uba ufite wumva iryo zina ryawe ukuruza akanyamuneza uba ufite ndanezerwa kandi nkasanga icyo cyizere mba nagira ngo kukubahisha nanjye nkaniyubaha ariko byose bitewe n'imiyoborere myiza y'igihugu cyanjye nk'uko n'umukuru w'igihugu nawe igihe cyose badushishikariza nk'abanyarwanda gukora neza Yeah.
rero bagomba kuyaha agaciro ndetse bafatanye n'abanyarwanda kuyasigasira hariho numva n'igihe cyose bamaranira cyane cyane ku muhinzi yarushaho guhabwa agaciro nyine mu rwanda mu rwego rwo kwigira ari niyo mpamvu nashinze ishuri koreje fondasiyo sinashinze aho umuhinzi aboneraho kujya gukarishya ubwenge ubworozi cyangwa se no gutunganya inkomoko ku biribwa n'ibinyobwa noneho umuhinzi agahinga abizi yaranabyize veterineri akorora abizi yaranabyize akaba no kwiyubakisha no kubahisha igihugu cyacu kandi tubiteza imbere abo bose bo kubikora barabyize ndetse bagashinga n'inganda akarusho gakomoka ku nsina urutoki nyarwanda ndetse n'ubuhinzi bw'uruzabibu dufite nabyo tukagira uruganda rutunganya inkomoko ku ruzabibu ari byo nanone bizwi ku izina ry'akarusho gukora ayo matafari aho bishimishiriza rero ari uko mbabwiriyemo ngo kuko ngire n'ibindi byo kuko waba usutiye iyumvire kubera ubworozi ufite kongera agaciro binyuze mu ruganda bikabyara yawurute nziza bikabyara confiture nziza bikabyara amata meza byose bikajya ku isoko nawe numva neza ko uko abanyarwanda bakwishimira ibyishimo na nyuma n'uko tubisangira ni nabyo bituma urushaho gukora ibiribwa n'ibinyobwa byuje ubuziranenge ariko byose ni ukubikura ku gihugu kuko igihugu nacyo kiba cyarateganyije cyane yuganije gushyiraho nk'ikigo cya rayisi cya kigo gitsura ubuziranenge gitwara gituma turushaho gukora neza no kunoza umurimo bityo no ku isoko nyarwanda isoko mpuzamahanga porodagiti zacu zikagenda zimeze neza nubwo nabonye ibihugu bitari bikeya bimwe ariko muri afurika cyangwa n'ahandi usanga niba abadafite amahirwe yo kubona ikigo gikora nk'icyo ngicyo nawe urumva umusaruro aho ngaho aho uyu mwaka yashimishije nawe kandi tukabashimisha naho twageze kubahisha ya divayi ikomoka ku bitoki umwe ngo waturutse ku bitoki ni made in Rwanda yewe mbyiruka nasanze biba mu kibindi bagize ngo baravugurura haza amajerekani ayo majerekani ariko twayatumijemo ariko kubera leta yiturebera kure nimwishakamo ibisubizo nimwishakamo ibisubizo narakoze nshaka amakarito ariya afungwamo divayi zisanzwe ziva hanze ubu dufite divayi ku masoko natwe mpuzamahanga ifunze kuri divayi ahantu usanga divayi litiro eshatu cyangwa eshanu biri ku isoko sinarekeraho gushaka amacupa y'ibirahuri nayo akarusho gafunzemo ariko ibyo nyine ntabwo bihagije ndacyakomeza kwishaka kubisubiza nibwo rero ubungubu muri iri kwigagurisha noneho twazanyeho akarusho gafunze muri makopo makopo cyangwa se makanete aho umuguzi kuyigura ngira ngo raporo barimo bampa no kuryoha iryoshye neza kurusha reka inaryohe neza kurusha no kuza mbaraje ziranayibika neza ikabikika neza kandi mukaba muzi neza ko ayo makoko ni amakoko mpuzamahanga yabyara ibihugu by'ibihangange natwe rero ubwo urumva ko turimo twerekezaho ubwo natwe dufite ibyo dukora kandi dushobora gusangira n'ibyo bihugu byateye imbere kera ariko natwe tukaba turi hafi ndetse tunabyegera dushobora gusangira ku meza mu kwizera neza ko ya madovize dushaka iyo kuza kunganira ibindi bikorwa binyuranye hirya no hino bijya mu mahanga natwe tukibonamo ariko kandi noneho no mu rwego rwo kwihesha agaciro bikavuga ko abanyamahanga batagomba kuza bikorera ayo madivayi kandi bazi neza ko natwe zihari ahubwo ni ukuza bazanye amadovize kugira ngo mu gihugu cyacu nibahagera bashobore kwizimanira kuri byose.
ari handi hatanga icyizere cy'ejo hazaza ku rwego rwo kurwanya ubukene, aho umunyarwanda nawe azajya yiyumva neza ko abayeho neza nk'uko abatuye isi babayeho neza kubera ko icyo akora kimuhesha agaciro. Noneho ukiri turiya dukopfu nabonye ari udukopfu dutandukanije bigaragara ko hari udutoya hakaba n'utunini. Biriya bintu buriya ntabwo bihenze cyane ku buryo umuturage cyangwa se umukiriya uwo ari we wese washaka kubinywa yakumva ko biri ku giciro gihanitse. Ntabwo bihenze nyine abantu barabitekereza gutyo bitewe n'ubwiza babibona kandi bikabatungura ko batari bamenyere nko mu Rwanda ko dushobora kugira uruganda rubitunganya. Ariko ngewe ibyo nagiyemo nzirinda kugira ibyo nategura byananirwa kugurwa n'umunyarwanda ari we nyirabyo ari we wabifunikiye ari we wabitunganye. Mpamvu nayo ifite sayizi zitandukanye, hari akagura igihumbi, hari akafite magana atatu mirongo itatu, hari akagura igihumbi magana atanu, hari akafite igihumbi magana atanu. Aho ni hari hagenderana no kumufuka w'umuntu ndetse n'inyota niko bifite cyangwa uko ushaka kwizi ariko ikishimisha cyane ukaguze bigaragara ko ubushobozi werekana ikintu cyose kiri kugura nyine byumvikana ko bisaba mikoro no kuba hano. Ariko ubwo buryo butandukanije bituma buri wese ashobora kubona nibura yagura akurikije ingano, ikindi kagatwarika neza nta kuvuga ngo uzagaruke utere umuhinde uzagira ubugenzi ndetse no gukohereza n'uburyo gafunze neza cyangwa no gukohereza kugenda dukorana akaba gafunze ku buryo mpuzamahanga isi yose gafunze nyuma y'umeze na Sudani. Icyo ni cyo cyashimisha kuko ni igisubizo cyo kwihesha agaciro. Bivuge noneho rero ko mbere twari tumenyereye utuzo cyangwa se akarusho gafunze muri ambaraje zazindi za plastike, noneho ubu ngubu kariya karusho gashyashya kaba kagiye gusimbura ka kandi kari gasanzwe cyangwa bizajya bibangikana na byo kugira ngo twese nk'abakurikira bajyanirana n'ingene nyine cyaho icyo cyacu kigeze. Nta nzoga yumva inzoga ni ikinyobwa gifite arukoro kifunze muri plastike kikibaho, ntabwo ari iwanjye n'ahandi hose nta kikibaho niwo wakibona na wamubaza ibyo ari kuko twarigishijwe turasobanurirwa uburyo bwo kubikonseriva kubika bifite arukoro bitabikika neza ngo bibe byagira umunyarwanda cyangwa ku isi. Twe rero twafashe iya mbere gutekereza ikindi cyanoza kurusha cya karite ikakomeza kuba ari karite ikabikika neza ikabikika kandi ikanatwarika neza. Noneho wenda ndagira ngo use n'ubwira abakurikiye inge.com kuri televiziyo ndetse na online usanzwe ndakubaza ngo kiriya kinyobwa gifite igipimo kingana iki ushingiye ku gipimo cyari gisanzwe? Ese umuntu agiye kunywa yanywa wigeze kutubwira ko hari igihe umuntu ashobora kunywa bitewe n'inyota afite cyangwa se n'uko bashaka kwizimana? Ariko se urebye umuntu anyweye nka dutandatu kuri turiya tunini umuntu yaba ameze gute? Ese arukoro yaba afite yaba ingana iki? Wenda ndagira ngo bisagize abanyarwanda kugira ngo n'abandi bantu bashaka gukurikira neza inge.com kugira ngo bazave muri confusion bavuge bati ibyo ari byo byose kiriya kintu gifite arukoro ingana gutya gikozwe muri ibi bintu, ese ni urwagwa rw'umwimerere, ese harimo ubuki, ese harimo isukari? Ndagira ngo ubwire abantu byibura mu nshamake twenda kugana ku musozi. Icyo nemeza cyo ni uko kugira ngo uganire mvuga ngo umuntu umwe dutandatu nk'uko bivuga ibiterwa n'ubuzima afite kuko ufite inzoga irimo ifite 14 ujyanana n'imbaraga ufite n'ubushobozi n'uko wizeye. Ikiriho gusa cyagaragaye mu bushakashatsi najya mba nkora kure ntabwo mpinga ngo njye mu ruganda njye gucuruza gusa ndanakurikirana nkareba n'ingaruka ushobora guhura nazo. Ubu kubera uburyo ifunze
byagaragaye cyiza cy'uburyo abizimanira bose bagira aho bagereza uko uyinywa neza ku buryo n'ubwitonzi bitandukanye n'igihe wafataga akadomoro tera ku munwa nubwo ubutifata akadomoro tera ku munwa cyangwa ukamara ubutuzuka ni benshi yahemuzaga bikabagora ariko uyu munsi kunywesha mu gakombe bituma gushyiramo ubwenge ku gihe ukanywa neza gakeya mu rugero ubwitonzi kwikontorora ku buryo utahera mu muziki cyane cyane ko niyo niyumva kumva ukuntu gatangiye kuza kakakubwira gushyira muri ambaraje kagatana ubundi kakanywera ibyo rero uje na ziriya ambaraje ubona ko ari gito cyane ambaraje y'akabanga ni ukuvuga ari gato cyane ni ugukoresha n'igipimo gitoya biba binabikwereka cyane cyane ko icyo wifuza ku rusenda iyo mpumuro karisiyumu yiyongera mu mubiri uburyo biryohesha ibyo kurya ibitonyanga bitatu biba bihagije ariko hariho n'abarinza uko bagenda barumenyera n'abahanga bavukiye mu rugo birukoresha byo n'icumi ashobora no kuba yabikoresha biterwa nanone n'umubiri w'umuntu n'uburyo abimenyereyemo byumvikana ngo zino karusho nicyo kimwe byorohera kugira ngo ubone uko umuntu yagiye kuko rero na detaye ngenda bazicuruza zihereza abantu yabo ku meza yabaye ariko umunyarwanda amaze kumenya ngo yafata ibirahuri ibingibi ubundi nkomeza akazi ntabwo ari umuza muhonywera ngo nze kuvuga ko niyakiriye naryohewe ibyo kandi akarusho n'ubundi nacyo ni igipimo cyo kwitonda niyo mpamvu iyo tukamamaza cyangwa n'igihe cyiza cyo gukama ni igihe izuba rirenze kuba rero baragateganyije igihe izuba rirenze ni uko kenshi izuba iyo rirenze n'imirimo yaba ari uhinga yaba ari umuriro kenshi bose bakiranutse mbibutse rero ko ari tariki ya 29 ukwezi kwa karindwi umwaka ni 2019 tukaba turi muri exposition ndetse kandi nongere mbabwire ko ari gihe.com online ndetse kuri televiziyo nongere mbabwire nanone ko gihari Edward Mbaraka mbaba mbibutsa ku cameraman ari Teusenge Imana noneho tugaruka tugana ku musozo w'ikiganiro abantu benshi barimo baravuga ko wowe Sina Gerard wubatse imitima y'abanyarwanda ushaka kubahaza mu biribwa n'ibyo kunywa gusa ahubwo wagiye ngo mu by'umwuka ubwo wababoneye urusengero ibi ngibi byo biza byongera iki muri entreprise urwibutso murakoze yewe naravutse namenye ubwenge bw'umukristu naramatijwe mu idini rya katolika ubona uburyo nagiye nkurikira gusenga n'ababyeyi banjye imikurire yanjye ntawe mbangamiye byaramfashije no kugira n'ibyongera nareba abana twabirukanaga batemera gusenga uko byabagendekeye nabona imiryango idakunda gusenga uko bigendekera nareba leta nziza yacu uburyo nayo dufata umwanya igasenga nsanga ishuri nubatse kuri fondasiyo Sina Gerard nararyubatse ngo nunganire leta mu myigishirize y'abanyarwanda ya rwa rugo dore cyane ko abana bo muri pirimeri na materineri bagera kuri 600 bafite buri mwaka nta minerivari twishyuza kubera ko kenshi aribo ba bana badafite amahirwe y'ubushobozi ko ababyeyi bazana mu ishuri ku myumvire hari ahandi ababyeyi bataramenya agaciro ko kwiga hari abandi bana b'imfubyi ababarira ugasanga bitaboroheye naravuze nanjye muri ya mahirwe mfite yo gusenga kandi nkamenya gusenga icyo bivuze reka aba bana mbahe amahirwe yo kugira ngo nibura bige iyo bagera muri segonderi aho twishyura bazashobore kwishyura ariko nanone ba babyeyi ko bafitiye abana nabubaka no mu bushobozi kuko baragize inka za ihene baragize ingurube baragiza amatungo kugira ngo bashobore kwiyubaka urugo rwagezemo amatungo ifumbire bayahageze
zitandukanye imbuto imbuto z'inkeri zerera amezi atatu urusenda ibijumba marakuja inanasi ibizabibu byose nibyo ngenda nka b'abaturage kugira ngo nanone twongere dusangire iterambere ry'igihugu kugira ngo nanone ba bana nibajya muri segonderi bageze igihe cyo kwishyura bizabe bafite imyaka icyenda yose bakoranaga na turuvize bararangije kwiyubaka ntawe ukirwa agisaba umusaza ahubwo nabo basigaye batanga inkunga mu bigo binyuranye hirya no hino aho rero maze kuhagera mbona uburyo imibanire n'abanyarwanda imibanire y'ikigo cyanjye kimaze kugera abana barenga 1,200 bari mu ishuri nsanga urwo rubyiruko nta kindi namarira kuba batsinda amasiyansi anyuranye batsinda imyuga inyuranye ariko kumenya imana byaba ari akabuza ibyo byatumye rero nubaka kiliziya yitwa yitirirwa izina chapelle saint gerard ubwo ni ukuboko mu kigo cyakoresha fondasiyo Sinashinze aho abana aza gukurikira gahunda zose z'inyigisho za leta ariko noneho na gahunda z'inyigisho za kiliziya nazuko kiliziya itwigisha bakazihabwa zose bityo umwana akazakura afite indangagaciro z'umunyarwanda indangagaciro z'umukristu aho yajya hose ku isi akagenda ari umwana ubona ari umunyarwanda ubakuze neza azi amategeko ari aya leta ari aya kiliziya ubu ni umunyarwanda rero twese twifuza ejo hazaza kandi nk'uko n'igihugu nacyo cyifuza ko umunyarwanda yaba afite indangagaciro zikomoka ku muri umunyarwanda ibyo ni ibintu byatumye rero ninjira kubaka kiliziya mvuga nti ba bakristu nanjye nongere ngire igituro n'impano nanjye naha kiliziya yanjye kugira ngo dushobore gufasha kuri roma umunyarwanda nawe amugera u Rwanda dukomeze twibuke u Rwanda rwiza twese nk'abakristu twakoze cyane rwose noneho tugaruke dusoza nifuza ko watanga ubutumwa ku bantu abari bo bose cyane ko ubu ngubu bavuga ngo Sinashinze ni umukire cyane iyo mvugo y'abantu bayumva bigaragaza neza ahantu umuntu yavuye kugukira ni byiza kandi noneho ugasanga bamwe bakize mu kigero cyawe Sinashinze nta muntu bafite uburyo bashobora gufasha bariya bana cyangwa se bashobora kubaka urusengero abantu bashobora gusengeramo ugasanga ntaro navuga ko badafite roho cyangwa se ngavuga ngo wenda bafite ni nko kuba igicamuke bariya abantu mu butumwa nshaka ko batanga urababwira iki barakora ku ikofi gute ngo bafashe imbaga y'abantu nk'uko ufite umutima icyo nabahamagarira ni ukwitabira kuza gusura imurikagurisha ahangaha igikongo bakareba ku bintu hirya no hino tuba twaje kumurika by'umwihariko bakagera kuri sitande yacu bakareba ibyo dukora bakatugira inama mu kunoza ibibabereye kurusha natwe tukabagira inama kureba uko mu byo bakora nabyo byanoga kurusha twese tugahuza ubwenge ariko tuza imbere na nyuma y'imurikagurisha kuri Nyirangarama serivisi yakira abaje gusura kugira ngo nanone dushobore kugirwa inama mu byo dukora bibera abanyarwanda n'ibijya no ku isoko usange birajya ku isoko umunyarwanda byibonamo umunyamahanga byibonamo ku isi yose babyibonamo bityo tukishimira iyo baduhaye ngo umwanya wo kuza kudusura ni hahandi mu biganiro tuganira twese nta utahana ubusa si twebwe mu bikorwa turimo hari uburyo baba twubatse nabo bakagenda bakarushaho kujya kunoza za poroje zabo kuko birumvikana ibintu byose tunyuza mu ruganda ntabwo biva mu mirima yacu gusa ahubwo biva mu mirima y'abanyarwanda icyo gihe twamara no kubinyuza mu ruganda tukongera tukabisubiza ku isoko aho rero nanjye nava mu gusoza no gushishikariza abanyarwanda kwiyubaka muri made in Rwanda gukunda made in Rwanda ariko guharanira kwigira no kwiyubaka nk'umunyarwanda ukaza kudusura turabifuza turabategereje turifuza ko turushaho kunoza urukundo n'imikoranire
usanga we hari nayigeze twubaka nanjye kandi nkabize komeza kubizeza ko nta gutatira igihango ku kijyaniranye na karite kunoza ubuziranenge bw'icyo dukora cyose twifashishije inzego zabize zibifite mu bikorwa amacakubiri ikigo gitsinze ubuziranenge RSSB nkongera nkashimira urugaga nyarwanda dufatira igihe cyo gutegura kuturangira hirya no hino kagurisha bera ibibwirwamo n'ubuyobozi bwite bw'igihugu cyose aho nshimira umukuru w'igihugu uburyo akomeza kudutoza ndetse no kudufasha kugera hanze hirya no hino ku isi kugira ngo turusheho umusaruro wacu tujye kuwushakira amasoko bityo akaba ari byo biduha imbaraga zo kugira icyo tugeraho icyo tugezeho n'iki ni amadovize aboneka ari nayo yubaka reka rero dusezeraneho tubifuriza amahoro y'Imana n'imigica mbifuriza yuko mwagubwa neza mu bihe byanyu bya buri gihe kandi nanababwira ngo nimukore subscribe ku gihe.com kandi mbabwira ko igihe icyo ari cyo cyose mwakoze subscribe inkuru zizajya zibageraho buri kanya nk'uko mwebwe mushobora kuba mubyifuza gihe yari Edward Mbaraga reka nasezere hotel sinsenye Imana wafashije mu gufata n'amashusho Namaste. Mugira amahoro y'Imana.